Ndabasuhuje kandi mbifuriza ibihe byiza. Ndi Kirima Kwizera, iyi ni Ishangi Radio, Ishangi XTV, Ishangi Focus TV ndetse n'Ishangi TV mu biganiro byacu byose bya buri munsi. Mudukurikirana kandi uciye ku Ishangi akadomorwa Google yawe, ukagenda ukandikamo Ishangi akadomorwa cyangwa se ishangi.rwa, ubundi ukadukurikira gatanu kuri kagenzi kako. Ibijyanye no kwahukana kera wari umuhango wakorwaga kubera yuko umugabo cyangwa se umugore bafitanye ibibazo bikomeye cyane, bigatuma yahukana akajya iwabo. Umukobwa akajya iwabo akamarayo iminsi, ndetse yamaragayo iminsi mike cyane umugabo agahita ajya kumureba. Ariko ubu ngubu ntabwo ariko bimeze, cyane ko umuntu ubu ngubu asigaye yahukana akajya muri ghetto, akagenda yamara kwahukana ahubwo n'ababyeyi be ntibazigire babimenye, ntibamenye ngo umwana afite ikihe kibazo, yagiye hehe, ahubwo n'umugabo akagenda akaryumaho ntabwire wenda iwabo umukobwa yuko umukobwa yahukanye. Ni ibintu rero tugiye kuganiraho twifashishije umuhanga ubizobereyemo. Umuntu iyo yahukanye ubundi ahita yigira mu nzu yiwe, yewe n'umuryango we ntuzamenye ngo byagenze bite. Bakajya babona umugabo n'umugore ntibakibana, abana basigaye baba ukwabo cyangwa se wenda baba ku mugabo cyangwa se ku mugore, ariko ntibamenye ngo bimeze bite. Bakagira ngo ni kwa kundi wenda umugore afite akazi ahandi, umugabo wenda nawe akaba afite akazi kure yo mu rugo, bakaba ari wenda mpamvu yo gutuma bataba mu rugo. Cyane ko ubu ngubu n'abagabo basigaye bahukana. Ni ibintu bikomeye cyane mu muco, kera mu muco nyarwanda ntabwo byabagaho kubona umugabo wahukanye mu rugo, ariko ubu ngubu ni ibintu bikomeye cyane pe, kuko usanga kenshi abagabo barahukana, abagore bakahukana, ndetse kandi usanga iyo bahukanye bapfa ibintu by'amafuti cyane. Ubu ngubu rero ibyogeye ni ibijyanye no gucana inyuma. Reka wenda tubivuge. Ibindi byogeye ni ukuba imitungo yabo batabasha kuba bayumvikanaho. Ibyogeye bindi ni kwa kundi usanga umugabo cyangwa se umugore bananiwe kwihanganirana, yaba mu miyoborere y'urugo, mu kurera abana, mu gucunga neza imitungo ndetse n'ibindi bikorwa nk'ibyo ngibyo. Urumva rero ni ibintu biba bigoye cyane kandi wenda bidakwiye muri sosiyete nyarwanda. Iki ni ikiganiro Ishangi TV n'amateka, reka tucyumve twifashishije umuhanga. Nk'uko mubyiyumviye, ni amakosa akomeye cyane ubundi kwahukana, ariko muri ino minsi ho kwahukana bibaye kwahukana pe, kuko usanga nk'uko nakomeje mbivuga, wenda nawe nuko abivuze, usanga ubu ngubu ntabwo hacyahukana abagore gusa, cyane ko mu muco nyarwanda ubundi hari yazwi ko hahukana abagore, ariko ubu ngubu usigaye usanga n'umugabo yahukanye. Ugasanga umugabo aragiye amaze wenda amezi 6 ari iyo mu gasozi, kandi wenda umugore wiwe atazi ngo ari hehe, ariko kubera amakimbirane yo mu ngo. Wenda ndabahereza urugero rumwe. Hari igihe usanga umugabo n'umugore bafite amasambu nk'abiri, ayo masambu abiri ugasanga wenda umugore ntabyumva neza, wenda cyangwa se barayakodesheje, cyangwa reka tubyite kuyatisha mu kinyarwanda. Ugasanga amara kuyatisha, wenda ugasanga umwe yatishije isambu ariko atabyumvikanyeho n'umugabo we cyangwa se n'umugore we, bigatuma rero wa mugore amubaza ati se kuki isambu wayatishije? Umugabo nawe mu cyubahiro cyiwe azi ko ari icyubahiro nyamara atari icyubahiro, agahita atangira kumusubiza mu nabi, akamusubiza nabi cyane. Yamara kumusubiza nabi cyane, umugore kwihangana bikanga nawe akavuga nabi. Umugabo azahita yibuka ibintu byose byagiye bibaho wenda by'amakosa, reka tubyite gutyo, kwihangana byange, usange bibaye inyuro. Nibimara kuvamo inyuro, nyuma yaho bizavamo amakimbirane akomeye cyane, kuko burya akenshi amakimbirane ava ku nyuro. Iyo mugenzi wawe yigeze gukora ikintu gisa naho ari kibi, nawe uzabigerageze. Wenda urugero, wenda begeze kugufata uryamanye n'undi mugore, n'urugero, murabyihanganirana, murabyihorera, kandi umugore wawe nyine arabyakira. Ariko wenda ukoze ikosa rindi rijyanye wenda no kugurisha, katuvuge ngo ugurishije itungo mu rugo, ntubwiye umugore. Wa mugore azakubwira ati wenda ku itariki runaka wanciye inyuma, inzego z'umutekano wenda ziraza, cyangwa se inzego zishinzwe ubugenzacyaha ziraza ziratwunga, zitubwira ko nta mpamvu
yo gutandukana, none ndebere n'uyu munsi urongeye. Just uwo munsi rero icyo gihe azahita umugabo nubwo bwose yari mu makosa, cyangwa se nubwo n'uyu munsi ari mu makosa, cyangwa se nubwo uyu mugore ari mu makosa, cyangwa se umugabo ari mu makosa, uyu munsi wa none azongera avuga ati kubera iki uyu mugore wenda anyibukije ahazaza cyane, anyibukije event. Iyo event rero niyo izatuma ya makimbirane azamuka cyane. Kandi koko ibyo avuze biri mu kuri, ibyo avuze biri mu kuri, ariko kubera ko amucyuriye, incyuro nimbi, incyuro nimbi, kuko usanga akenshi incyuro nizo zisenya ingo. Akenshi ugiye ugatuza mukumvikana n'umuryango wawe, ukaba waganira wenda n'umugore n'umugabo, mukaba mwaganira cyane ko kino kiganiro ari Ishangi TV n'amateka, nk'uko amateka kera bivugaga, iyo umugore yakosererezwaga cyangwa se yabonaga bimurenze, yaratuzaga kugira ngo bicane, akajya mu rugo iwabo. Wenda umugabo nawe yabona ko bishoboka ko umugore ashobora kuba arengana, akajya kumureba, ariko akajya kumureba atanze inzoga, urumva, yicaje abagabo. Ariko uyu munsi nk'uko nabivuze uyu munsi ho birakomeye cyane, kuko usanga abagabo, wenda tubyite ngo abagabo bararakaye n'abagore bararakara, reka tubyite gutyo, kuko usanga wenda ndabaha ingero zifatika kugira ngo mwabyumva neza. Ariko dukomeza kubabwira ko iyi ngiyi ari Ishangi TV mukurikiye, abantu mutarakora subscribe mukore subscribe kugira ngo ibiganiro n'amakuru byacu byose bijye bishyikaho gatanu kuri kayenzi kako. Niba kandi nawe utadukurikirana online kuri radio yacu dufite yitwa Ishangi Radio TV, nawe rwose jya kuri Google ubundi wandikamo Ishangi akadomorwa, ubundi ukurikire radio yacu yumvikanira ku isi hose. Rero nk'uko nakomezaga mbivuga, niba koko mu buzima bwawe ufite gahunda no kubana n'umuntu, sibyo, ufite gahunda yo kubana n'umuntu, waragiye uramukwa, murasezerana, mumaze gusezerana mujya mu bijyanye no gukora dote, urumva, imihango yo gukwa no gusaba byose, urumva, murashyingirwa mujya imbere y'Imana. My friend, nyuma y'icyumweru cyangwa se ibyumweru bibiri mutangiye kuryana, urumva, nyuma y'ukwezi imyiryane ivuyeho, hagiye amakimbirane akomeye, yavuyeho, hagiyeho kuba mwashaka kujya kurwana bivuyeho, hagiyeho kwica umugenzi wawe. Suppose ufashe umugore waramwishe, abana bazabaho bate? Icyo kintu gitekerezeho. Sosiyete nyarwanda irabaho gute? Nacyo gitekerezeho. Wongere utekereze ngo ese njyewe ko ngiye gusazira muri gereza, nyamara nakagombye kuba nubaka uru Rwanda rwacu, nakagombye kuba mvuga ati mfite iterambere, mfite aho mva naho ngana. Iki kintu tujye tukirebaho. Nitujya gushaka kuba twakora amakimbirane mu ngo, dushaka kujya tuba twakora amakimbirane, iki kintu tujye tukigaho friends. Ntago ari cyiza iki kintu cy'amakimbirane mu ngo, ntago ari cyiza pe. Rero kandi nkomeza mbwira abantu, niba byananiranye mubishyire mu muryango, nimara kubishyira mu miryango, cyane ko ni ibintu wenda maze kubona igihe kinini cyane, nawe dukurikiye murabibona. Just rero mpamvu rero tuba twanabateguriye ikiganiro nk'iki ngiki, ariko nanone tukibanda ku mateka y'ibyabayeho mbere n'ibiriho ubu ngubu, kugira ngo wenda mwaje kugera gute kubyumva neza. Just rero njyewe nari Clement Kwizera, iyi ni Ishangi Radio TV, Ishangi TV, Ishangi X TV ndetse n'Ishangi Focus TV. Ndabashimiye kandi mbifuriza ibihe byiza, ndetse kandi nshimira cyane nawe ubashije kubana nanjye muri iki kiganiro. Ibiganiro byacu byo nakagaruka, iyi ni Ishangi n'amateka. Ndabashimiye cyane.